Bakunzi b'umuco nyarwanda mu mujyi w'ururimi rwacu, muraho neza kandi murakoma, nimugire ubugiri mu bugingo. Mu Kinyarwanda bimenyerewe ko hari ikeshamvugo yabugenewe. Mu rurimi rw'Ikinyarwanda hari ikeshamvugo yabugenewe. Akenshi Abanyarwanda bakavuga imvugo banoza ururimi rwabo mu rwego rwo kunoza ururimi rw'Ikinyarwanda. Niho usanga bagira bati ntibavuga bavuga. Uyu munsi twabateguriye ikeshamvugo ku mata, aho bagira bati ntibavuga ahubwo bavuga. Bavuga igisabo, ntibavuga aho batereka amata, bavuga ku ruhimbi cyangwa se uruhimbi. Ntibavuga kuyasuka mu gisabo, bavuga kuyabuganiza. Ntibavuga kuyavanamo amavuta, bavuga kuyasobanura. Ntibavuga kurangiza gukama, bavuga guhumuza. Ntibavuga kumena amata ubishaka, bavuga kuyabikira cyangwa se kuyabyarira. Ntibavuga kumena amata utabishaka, bavuga kuyabogora. Ntibavuga kumena igisabo, bavuga kukibyarira. Ntibavuga kurekera aho gukama, ntibavuga kurekera aho gukamwa kw'inka, bavuga guteka. Ntibavuga amata y'inka ikibyara, bavuga umuhondo. Ntibavuga amata y'inka yenda guteka, bavuga amagonera. Hari n'abavuga amanga, abandi bati ni amasuga. Ntibavuga amata y'inka yimye, bavuga amasitu. Ntibavuga amata y'inyana yanze konka, bavuga amakaba. Ntibavuga amata yaraye ataravura, bavuga umubanji. Ntibavuga amata bavanza n'amazi, bavuga umwerera cyangwa se bakavuga umujago. Ntibavuga amata yiriwe, bavuga amirire. Ntibavuga amata amaze kuvura, bavuga ikivuguto. Ntibavuga amata y'abashumba, bavuga imyezo. Ntibavuga agati bavurugisha amata, bavuga umutozo. Ntibavuga gutunganya amata y'ikivuguto, bavuga kuyavuruga. Ntibavuga umuheha banywesha amata, bavuga umuceri. Reka kandi tubagezeho ikeshamvugo ryagenewe ingoma. Ntibavuga gutangira kuvuga, bavuga gusuka. Ntibavuga kurangiza kuvuga, bavuga gutunga. Ingoma ntigurwa, irakoshwa. Ntibavuga kumanikwa kw'ingoma, bavuga kujishwa. Ntibavuga gushyushywa, bavuga konswa. Ingoma ironswa ntabwo bayishyushya. Ntibavuga gufashwa hasi, bavuga kururutswa. Ntibavuga kubazwa, bavuga kuramvurwa. Ingoma iraramvurwa. Ntibavuga gushyirwaho impu, bavuga kuremwa. Ingoma barayirema. Ntibavuga kwikorerwa, bavuga kuremerwa. Ntibavuga gutoboka kw'ingoma, bavuga kubyara. Ntibavuga gusaduka kw'ingoma, bavuga kuribora, kurara cyangwa se guseka. Ntibavuga kumereka kw'ingoma, bavuga kubyara. Tugiye kurebera hamwe kandi ikeshamvugo ku isekuru, icyansi, igisabo, ingobyi n'umuheto. Ntibimanikwa, birajishwa, nk'uko twabivuze byose hamwe. Ntibiturwa, birururutswa. Ntibimeswa, birahanagurwa. Ntibisaza, birakura. Ntibyikorerwa, biraremerwa. Ntibigurwa, birakoshwa. Ntibishyushywa, bironswa. Ntibimeneka, birabyara. Ntibibazwa, biraramvurwa. Hari kandi bamwe bakoresha imvugo iyi yitwa gushyoma. Ahangaha tugamije kugira ngo tuyikosore mu rwego rwo kunoza ururimi rw'Ikinyarwanda. Ntibavuga ndavuze ati, bavuga ndavuze nti. Ntibavuga nari ntaramubona, bavuga nari ntaramubona. Bavuga mubigenze mutyo. Ntibavuga ikipe ya mbere yabashije gutsinda. Ntibavuga ikipe ya A yabashije gutsindwa n'ikipe ya B, ahubwo bavuga ikipe ya A yatsinzwe n'ikipe ya B. Ntibavuga wari wakubitwaho, bavuga wari wakubitwa. Ntibavuga rutahizamu yavuye mu mvune, bavuga rutahizamu yakize imvune. Ntibavuga yiga Amerika, bavuga yiga muri Amerika. Ntibavuga ntiza ku ikaramu nandike, bavuga ntiza ikaramu nandike. Ntibavuga kugendera kimwe, bavuga kugendera rimwe. Ntibavuga siyaje, bavuga ntiyaje. Ntibavuga Imana ibahereza umugisha, bavuga Imana ibaha umugisha. Ntibavuga aduha ubusobanuro burambuye, bavuga aduha ibisobanuro birambuye. Ntibavuga ntugende, bavuga ntugende. Ntibavuga amago, bavuga ingo. Ntibavuga amakwe, bavuga ubukwe. Ntibavuga amanama, bavuga inama. Ntibavuga aho amazi abira, bavuga ari mu mazi abira. Ntibavuga naryamye natariye, bavuga naryamye ntariye. Aha ariko ntitwabura kuvuga ku mvugo z'inzaduka abantu benshi usanga bakoresha, cyane cyane urubyiruko rw'iki gihe, rimwe na rimwe ntibanabihuze n'abakuze. Ntibavuga abajama, bavuga urungano. Ntibavuga amaniga, bavuga bagenzi banjye. Ntibavuga ndamuyoka, bavuga ndamubona. Ntibavuga uno mukobwa arahiye, bavuga uno mukobwa ni mwiza. Muri iri somo ry'Ikinyarwanda turaza kuvuga kandi ku bantu bakoresha ivangandimi, aho usanga bakoresha Ikinyarwanda bakivanga n'izindi ndimi z'amahanga. Ntibavuga Iyo ufite commitment, kubaka inzu biroroha. Bavuga iyo wabyiyemeje, kubaka inzu ntibigora. Ntibavuga système dukoreramo, bavuga uburyo dukora. Ntibavuga ikintu cyo mbaza, bavuga ikintu mbaza. Ntibavuga umugabo yafashwe ari kumwe n'ibiyobyabwenge, bavuga uwo muntu yafatanywe ibiyobyabwenge. Aha kandi ntitwakwirengagiza imivugire iboneka cyane cyane mu masano no mu ndamukanyo, ni ukuvuga ku mpamvu zitandukanye zirimo no gutira amazina cyangwa se gutira mu zindi ndimi, aho usanga abantu bakunze gutira, bagatira amagambo nyamara hari Ikinyarwanda cyayo cyagakwiye gukoreshwa. Reka turebe mu masano imvugo isanzwe ikoreshwa. Mushiki wa data bisobanuye masenge, musaza wa mama bisobanuye marume, se wa data cyangwa se wa mama ni sogokuru, nyina wa data cyangwa nyina wa mama akaba nyogokuru, se wa sogokuru cyangwa se wa nyogokuru, naho nyina wa nyogokuru cyangwa se nyina w'umugabo wawe cyangwa se nyina w'umugore wawe yitwa nyokobukwe. Murumuna cyangwa mukuru wa data ni data wacu, naho umwana wa musaza wawe cyangwa se umwana wa musaza w'umuntu waba ari umwisengeneza, umwana wa mushiki w'umuntu akitwa umwishywa, umwana w'umwuzukuru ni umwuzukuruza, hanyuma umwana w'umwuzukuruza ni ubuvivi, umwana w'ubuvivi ni ubuvivure, umwana wa nyirarume cyangwa se wa nyirasenge w'umuntu ni mubyara cyangwa se babyara b'umuntu, sebukwe cyangwa nyirabukwe wawe, sebukwe cyangwa nyirabukwe wawe, sebukwe cyangwa nyirabukwe w'umukazana wawe ni ba mwana, murumuna mukuru cyangwa musaza w'umugore wawe akaba ari muramu wanjye, hanyuma umugabo wa mushiki wanjye akaba ari muramu wanjye nanone, hanyuma mushiki w'umugabo wawe akaba ari muramukazi, hanyuma abashatse abagore bava inda imwe bakitwa abasanzire. Mutwemerere kandi tubabwire no ku ndamukanyo ikwiye gukoreshwa, ni ukuvuga ngo icyo uramukanya avuga agira ati gira inka, umwikiriza akagira ati amashyo n'amagana. Uramukanya iyo agize ati amashyo, undi agira ati amashongore, cyangwa se hari n'abavuga amashongore. Iyo agize ati gira amata, umwikiriza agira ati ahore ku ruhimbi. Yagira ati gira umugabo cyangwa se gira umugore, nawe akikiriza agira ati ndamushimye cyangwa se ndamukugize. Iyo agize ati usigare amahoro, nawe amwikiriza agira ati ugenda ayandi.